ndagushimiye cyane ko wamaze gukora subscribe ndetse ukaba warakoze na like kugira ngo ujye ubasha gukurikirana ibiganiro by'ivuga butumwa, amakuru y'abavuga butumwa batandukanye, amakuru y'abakozi b'Imana batandukanye kandi bakomeye, amakuru y'abatubanjirije abo twigira ku birenge byabo, kugira ngo uyu munsi wa none tubashe gukomera muri urugendo kuko nta muhanga warwo, ahubwo buri wese akwiye gufata ikiganza mugenzi we kugira ngo tubashe gusindagizanya turebe ko twazasohora amahoro. Mbahaye ikaze. Uyu munsi wa none tugiye kurebera hamwe no mu bitangaza 10 bitangaje Imana yakoreye Abanyamurenge, na n'ubu bikira amayobera kubabayeho ndetse no kubariho ubu ngubu, yewe nta nakabuza ko abazaza bazabasha gufindura cyangwa se nta n'ikizere cyuko kigaragaza yuko bazabasha gufindura bimwe muri bitangaza Imana yabarakoreye Abanyamurenge. Reka turebe ku ikubitiro igitangaza cya mbere. Umugabo witwa Sebukubo, uyu yakoreshejwe n'umwuka wera cyane, ikintu gitangaje kitazibagirana mu mateka y'Abanyamurenge no ku bandi bose bazacyumva, kubwo kuzura umwuka wera w'Imana. Uyu mugabo yagurutse mu kirere ava hitwa mu bibangwa, aca hejuru mu kirere y'igishanga cya Rusizi agera mu Gitoga. Ni ukuvuga ngo yaragurutse ku musozi, ava ku musozi umwe agera ku wundi musozi. Iki ni ikintu gitangaje cyane kandi kitazibagirana. Ushobora kuba atari ubwa mbere ucyumvise cyangwa se wari n'ubwa mbere, ariko iki cyabayeho, ababizi barabizi, yewe n'abari bahari n'abagabo kubihamya. Icya kabiri, abagabo babiri harimo witwa Kiburuta ndetse na Bizuru bigeze gufata ibishirira bibiri by'umuriro babyandikisha amandiko. Ikintu gitangaje cyane nuko ibi bishirira bitabatwitse, kandi nuko ibishirira byandikishije neza ya mandiko nk'uko ikaramu yandikwa cyangwa se nk'uko ikaramu yandika. Ibi ni ibintu bitangaje. Icya gatatu, uwitwa Rugina yuzuye umwuka wera ari munsi y'inka. Icyo gihe yari marayikama, yarayirengeje. Ikintu gitangaje gusa nuko iyi nka yari iremereye cyane, abenshi muzi uburemere bw'inka, ariko icyo gitangaje nuko yarayirengeje kandi ari wenyine. Icyo ni igitangaza cya gatatu. Nyuma yo kuzura umwuka wera yateruye inka arayirengeza, no kuvuga nko guterura ikintu ukakimanika mu kirere. Tuhasanga abantu bari bagiye mu butayu gusenga Imana, bagezeyo barakayura kuko nta muriro wari uhari. Bagiye babona umuriro w'ikombe uraje basanganira aho bari bahise bota ako kanya maze bashira imbeho imaze gushira wa muriro babura aho ugiye. Iki ni ikintu cyabatangaje cyane, nuko batabashije no kubona aho iryo kombe ryari riri, yewe ntibabonye n'ikara cyangwa se urwavumba rwo mu ziko. Ibi ni ibintu bitangaje. Igitangaza cya gatanu, tuhasanga igitondo kimwe umupasiteri witwa Kamburishi yahuye inka nk'uko ibyari bisanzwe cyangwa se nk'uko yari asanzwe bikora. Ageze ahantu arapfukama atangira gusenga, azamura ibiganza. Icyo gihe bwarakeye, burongera burira buracya, mbese yahamaze amanywa abiri n'amajoro abiri. Ikintu gitangaje cyane nuko uyu mukozi w'Imana nawe ubwe atabashije kumenya uko byamugendekeye, mu gihe mu rugo iwe bamushakaga bababajwe nuko batari bazi irengero rye. Ubwo yahumuraga amaso arangije gusenga, we yagize ngo haracyari muri cya gitondo yahuye minka. Iki ni igitangaza cyabaye. Reka turebe ku mwanya wa gatandatu. Ikindi gitangaza cya gatandatu Imana yakoreye Abanyamurenge kitazibagirana. Hari umwaka w'1996, wari umuyobozi wa Kivu y'Amajyepfo yategetse ko Abanyamurenge bose muri Kongo bicwa ndetse n'ibyabo bikanyagwa. Ibi ntiyabashije kubigeraho kuko Imana yakoze igitangaza gikomeye ubwo yoherezaga ingabo zari zivuye mu mahanga zitabara umugambi we uburizwamo. Ku mwanya wa karindwi, umubyeyi Mama Domitira Nyabibone yagiye mu iyerekwa ubwo bari mu butayu basenga n'abandi. Amaze kujya mu iyerekwa yaratinze cyane kuko yamazeyo iminsi ine yose. Imana itegeka abari kumwe nawe kudahamba umubiri we, ahubwo ko bagomba kuwubika neza yuko nyirawo azagaruka. Ibi byabaye igitangaza gikomeye yuko umubiri wari utangiye kuzana impumuro itari nziza. Mu yandi magambo, umunsi ugeze nyirawo yaragarutse awusubiramo, aba muzima barataha. Iki ni igitangaza cya karindwi. Ku mwanya wa munani, guhera mu mwaka w'1959 kugeza mu mwaka w'1972, Mariyamu Kinyamarura yayimaze atajya mu bwiherero abishobojwe n'Imana. Guhera mu mwaka w'1972 kugeza yitabye Imana mu 1996, uyu mubyeyi Imana yamwongereye kutarya, kutanywa, kutiyuhagira, kudahindura imyenda. Twibutse ko ibi byose uyu mubyeyi yabisabwe n'Imana nyuma y'uko yari amugaye bikomeye cyane. Yabonaga ko arusha umugabo we cyane, ahitamo gusaba ibi tuvuze haruguru, abisaba Imana maze nayo irabimuha.
ku mwanya wa 9 mu ntambara ya Mirere Abanyamurenge baratewe kuri Kirumba, abagabo barafashwe baricwa kubera ko abantu bishwe bari mu bubyutse butangaje cyane, ndetse bivugwa ko umupasteri wari ubarimo yisabiye kuraswa mu gihe abandi bicwaga urw'agashinyaguro. Ijuru ryagaragaje ko ryishimiye kubakira, maze humvikana ingoma mu kirere. Abenshi mu bantu bari baherereye muri kariya karere na n'ubu barabihamya. Ikintu gitangaza cyatangaje benshi na n'ubu kikiri amayobera. Ku mwanya wa 10 umubyeyi witwaga Mutesi yahoraga avuga ko hariho indirimbo azabona ko izamuviramo igare. Iyi ndirimbo yavuga ko izatuma azamurwa mu ijuru. Umunsi umwe ahitwa Imirimba bataramye ahantu baririmba ya ndirimbo. Hashize umwanya baririmba iyo ndirimbo, Mutesi ahita acikana, umwuka urashira, yitaba Imana. Yarari mu bihe byiza, yaranezerewe, yafutashye aseka yishimye, ahimbawe, asingiza Uhoraho. Imana y'Abanyamurenge iragahora ku ngoma. Turabashimiye. Nkwibutsa ko utarakora subscribe, wakanda aho hepfo handitse subscribe, ukanasangiza abandi ubutumwa bwiza. Ibiganiro byiza nk'ibi ngibi nta hantu uzajya bivana. Ibiganiro by'inkomeza bugingo bigufasha mu rugendo kumenya amateka y'abatubanjirije, abariho ubu, abo wakwigira ku birenge byabo. Nta muhanga w'urugendo. Imana nibaho umugisha. Murakarama.